Ndagabo yabaye iki? Bimeze bite? Umugabo bamurashe ameze nabi. Nimba batamurashe, bamujombye nk'uruntu rw'urwuma, bamufashe. Umugabo yaravuze ati: "Ndi gupfa." के कदमों की आहट Ati: "Ndi kumva आती जा रही। intambwe z'urupfu ziza zinsatira, mbega ibirenge by'urupfu." फिर से शुरू कर सकते। Uburyo nakifuje se shaka kongera gutangira ubuzima bwanjye mu buryo butandukanye n'ubwo nari mbayeho. तू ठीक कहता था दोस्त। Ati: "Wambwije ukuri, buryo wambwiraga ukuri, inshuti yanjye Sadati." अपनी बर्बादी की तरफ। Ati: "Burya nari ndi kwiruka nsatira irimbukiro ryanjye. Uburyo nifuza ko nakabaye narakumviye rya joro ngataha iriya joro." Rero uyu mugabo dutangiranye, sinzi ikibazo yagize, ari kuva amaraso. Ati: "Ubu ndi gupfa." Ati: "Ariko inshuti yanjye yitwa Sadati yajyaga imbwiza ukuri." Ati: "Uburyo nifuza ko rya joro Sadati yambwiraga ngo ntahe, burya nakabaye naritahiye." Bimeze bite rero? Atari ubuzima मोड़ ले लेती है। bwari kuba bwaragenze ukundi gutandukanye n'uku. Kabir. Yeah. चलना यार, पूरी रात खत्म होने आ गई यार क्या। Kabiri, ngwino dutahe, dore bugiye gucya. Barakwereka uyu musore Kabiri dutangiranye yatangiye kwibuka umunsi umwe hari nijoro basinze na bagenzi babwira ati: "Dutahe, burije." Nawe uricaranye nawe: "Haguruka, haguruka, saa 11 zigiye kugera." यार कबीर। Basi basha kumwumvisha Kabiri. Kabir, अब चलना यार। Kabiri, tugende, dore burije. कल सुबह Umusore ni umusinzi. सड़क पे तमाम। Atangiye kwicuza, avuga ati: "Byibura rya joro mbimenye ngatahana namwe, ibi byose ntabwo biba byarambayeho." Ni inshuti ze bari basangiye basinze. Kabiri yanze gutaha. अरे, सुबह होने वाली है यार। Bugiye gucya mu kanya. Areba mu kirere. हाँ, सुबह होने। Ewe, uzi wowe ko bugiye gucya ye? थोड़ी देर और रुक। Reka tube dutegerejeho gato. सूरज साहब को good morning कहे। Noneho nibucya फिर चलते। tuze gusuhuza izuba, tubone gutaha ganyu. यही इंसान का फर्ज बनता है मालिक। Erega ni inshingano za muntu हमें एक दूसरे के सुख ko tugomba kwita ku byishimo n'akababaro ka bagenzi bacu. Niyo mpamvu ngira ngo menye nimba mu rugo iwanyu umugabo mubanye akunyuze, cyangwa se ako kababaro ufite n'ibyishimo tube twabisangira. Misenseka. Drinking. Ese wareka nkakugurira ko kunywa, musore? Ese ntabwo unyumva? Ngenda umugore wubatse n'undi munsi. और मेरे पति को। पति? Umugabo wanjye, umugabo wawe se ari hehe? Ari hehe umugabo wawe ari? उनको भी एक drink पिला देते। Nawe ngo mugurire akantu mukaraga karawundi ahubwo. शहर में नहीं। Umugabo wanjye ntawe uri mu mujyi. Oh, mbega umugore! मुझे ऐसे पति बात। Abagabo nk'abo rero ndabakunda, badakunda kuba bari mu ngo zabo, bagiye ku mamisiyo. Uyu musore amenya उनके दूसरे शहर में होने का। Reka noneho njye nawe duserebure ibura ry'umugabo wawe muri uyu mujyi. Nimba umugabo wawe adahari, njye ndahari. Mbega umugabo! वो यहाँ आते रहे। Umugabo wanjye ariko muri weekend ageza muri uyu mujyi. None se weekend yari yagera? Undebere. देखिए madam. Urabona madamu, मैंने आपको जो drink offer दिया है, icyo cyifuzo nari ngo cyo kugurira icyo kunywa, मैं यहाँ सिर्फ 1.5 hano ndahamara isaha n'igice. Ushatse wavuga vuba ntarisubira. यहाँ से निकल जाऊंगा। Kandi ningenda ndagenda byiteka. की जिंदगी से। Ariko ubanza unywa koko kunywa. ठीक है। Sawa. पिलाना ही है तो soft drink. Ngaho ngurira agafanta nimba ubishaka. Reka ngo ukaraga akantu sha. Umusore uriya ati: "Abagabo badakunda kuba bari mu ngo zabo ndabakunda." Ariko menya utari uw'inaha mukongo. आपके चेहरे से। Isura yawe. आपके चेहरे से ये Isura yawe iranyereka ko ushobora kuba uturuka mu muryango w'abakire. लगती है। बहुत अच्छी देखभाल की जा रही है आपकी। Cyangwa bakaba bakwitaho cyane umugabo. बहुत अच्छी देखभाल कर। Weho. बेकार में वक्त। Uri kwangiza igihe cyawe musore. Yahuye na wa mukobwa. Madam, हम गरीबों के पास वक्त के Ati: "Ntabwo rero abasore b'abakene nkanjye nta kindi kintu tuba dufite usibye igihe. Rero wimbwira ngo ndi kwangiza igihe, kuko ndi umukene, nta kintu mfite cyo gukora." Mbega ni nka kaboyi, ntabwo zano uri wenyine. क्या फर्क पड़ता है? No mu rugo maze mba ndi njyenyine, urumva byatanga irihe tandukaniro? क्यों तब भी अकेले। Rero niyo nje hano nza njyenyine. तो आप Wabyumvisha? Ariko umukobwa uko nabwira umusore ngo: "None se urinda umbaza ngo no mu kabari nza njyenyine?" Dore ifoto. क्यों ऐसा होता है कि जिंदगी के Ese kubera iki akanya keza mu buzima एक पलक झपकते ही gakunda kurangira vuba? बस दो Mu minsi 2 gusa umugabo wanjye araza kuba agarutse. Ibaza abagore bacu twishakiye, iyo ari kumwe n'agasore arakabwira ngo: "Kuki ibyishimo ariko bitaramba? Cya kigabo twashakanye ejo bundi kizahita kigaruka. Kuki kije kutubuza ibyishimo iyo kiba gitinze?" Unyumvira amagambo nakubwira ngo Bibiliya ni igitabo cyiza, ntubyumve. जिसम Ati: "Kudashaka biba byiza kurushaho." करे। Gushaka ariko ni byiza. Ibaza umugore ari kuvuga ati umugabo wanjye, ni ukuri simbibabwiye, ndi hano sinjye ubyivugiye. जलील जिंदगी का एहसास Katurore, umva amagambo y'umugore. और फिर वो मुझे Wumva amagambo. छपकती। Akanya keza kuki karangira vuba. बस दो Mu minsi 2 gusa cya kigabo twashakanye kiraza kuba kigarutse, cyongere kinkorakoreho. Kiriya kigabo umubiri wanjye kiwufata nk'aho ari igikoresho. Ibaza ariko ari kuregera imbobo. काश Nakifuje ko nakabaye ntarahuye nawe, chéri. तो मुझे अपनी इस जलील Iyo ntahura nawe ntabwo nari kumenya ubuzima buteye isoni na. Ndagira ngo wumve amagambo y'umugore. Sidati nako Kabira ari kubwira umugore ati umugabo wawe nimba utamukunda wamusabye divorce. Umugore nawe ati umugabo wanjye yansinyishije ibipapuro ko mbega ni ivanguramutungo, ndamutse ntandukanye n'umugabo wanjye nta n'atanu ku mitungo afite natwaraho. Wumvishe umugore atangiye gufuhira nyine. Nyir'urugo yaje, yahise ataha kuri ya ndayi n'umujinya. Umwana nari imaze iminsi tumeze neza. Nyir'urugo yaje kubwiye ngo bigeraho umugore akaguteza inzererezi bahuye ku muhanda y'umusinzi y'umunywa-tabi, batangira kuryamana, inzererezi igatangira kugufuhira ari weho nyir'urugo. इतनी पियोगे Kabiri, uzapfa nukomeza gusinda gutya. मरने से कौन डरता है, Shiba? Mfite ubwoba bw'ubuzima n'ubundi. तो जिंदगी से लगता है। Umuntu akwiye kubaho. चीख चीख कर काटनी पड़ती है। Musore na ya ninja bita Shiba. किसी ने दिल तोड़ा है तुम्हारा। Hari umuntu wakubabarije umutima, Kabiri. Ni ninja. बहुत तड़पाया मैंने तुम्हें जब खुद पर Ati ubu ngubu nanjye nangiye kumva uburyo ki nagiye nkubabaza igihe nagusigaga uri wenyine. Nibwo atangiye kubyumva. Menya iyi ninja yari izi ko bakundana. Kumva umusore nyine yaramukoreshaga gusa. Barakoranye misetseka ninja. Umusore ati maze kubona ukuntu nawe nagiye nkubabaza. Buriya iyo bakubabaje nawe nibwo umenya ukuntu wababaje abandi. Ninja yicara hano. Ni Shiba. Yaje kumuhumuriza. Ndabona umusore afite ihungabana, afite depression nka ya yindi ya Arohiti. Batangiye kugikurikirana. Ikirego cyahagurukijwe ndetse na mushiki we, ndetse ari kuvuga ko yishwe. के बाद उसे वहां लाया गया था। Wafashe 1/2 cy'imitungo ukajya mushiki w'uriya mugabo twishe. प्यार में नहीं। Oya, wibeshya, ntabwo wigeze unkunda, Kabiri, ahubwo wari umfitiye irari. हवस। Umubiri wanjye niwo wifuzaga. ये जिस्म प्यार Byose byari inzara y'irari wari umfitiye, nta rukundo wigeze ungirira. Rero nanjye nagombaga kugufatirana kuko wari umfitiye irari, wumva ushaka ko umubiri wanjye nanjye nkagukoresha. Ibaza umukobwa uri hano. तो तुमने सिर्फ दौलत के लिए Nanjye warankoresheje noneho kugira ngo ugere ku butunzi bwawe. Musore, nuko byagenze ibye. Musore, nuko ibye byarangiye. Misenseka nanone agafilime nacu nuko kanyenze yari Rocky nk'ibisanzwe. Abamuzi ntibamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho, ndetse ni wa musore ushimwa n'Imana n'abantu. Ciao ciao.